Alo shuti bavandimwe ku rubuga twitoze demokarasi kandi dukubitire ikinyoma ku mugaragaro kireke kwicara ku ntebe y'ukuri iyi niyo ntego twihaye uno mwaka wa 2022 ndagira ngo uno munsi nsubize ikibazo nabajijwe na mugenzi wanjye dusangiye kuri runo rubuga yabajije ikibazo cyiza cyane ati hanyuma se watemaguye abantu kuva ku itariki ya 7 z'ukwa kane ninde uwishe basogokuru mu 59 kugeza 94 ninde ibyo bibazo mu byukuri kubisubiza reka tubanze turebe intandaro y'ubu bwicanyi n'ababigisemo uruhare kuko aya ni amateka atazasibangana nubwo hagira abayayigisha bitewe n'inyungu zabo za politike ariko la vérité reste toujours la vérité kuva imyaka 500 abahutu bari bakoronijwe ndetse bakora imirimo y'ubucakara bakorera abatutsi bari bakorana n'umwami kubwo ubutegetsi bwabo bwa cyami ingoma ya cyami yo bitaga Kalinga ntabwo abahutu bigize baba abagaragu kuko ijambo mugaragu ugiye kurishakira igisubizo cyayo muri civilisation y'ubu ngubo cyabari umufunctionnaire bikaba ari civil cyangwa public servant n'umuntu leta ikoresha akagira contrat akagira umushahara akagira ofisi akagira ahantu akorera akanagira na ofisi na chef we ku kazi abagaragu bose rero icyo gihe cyami bose bari abatutsi nta mugaragu numwe wigeze abo muhutu usibye mbonye umutwa Dominico nawe mu bagaragu yari sushefu ntabwo yari shefu wuzuye rubanda rwo hasi babaga basigaye bakoraga imirimo y'ubucakara imirimo mibi imirimo igayitse imirimo isuzuguritse bari abacakara bari abahutu nta kazi yahemberwaga yari inkomamashyi nta gaciro yagiraga niyo yarwaraga yapfaga nk'imbwa bakajugunya nta muntu washoboraga kuvuga uburenganzira bwe kuko abo bari abacakara nta mucakara ugira ijambo nta mucakara ugira uburenganzira bwe nyamara kandi ukurikije aba bagaragu bari abatutsi ari nabo bakoraga akazi k'ibwami bose babaga ari abatutsi nibo bigaga amashuri nibo bari muri polisi nibo bari mu gisirikare nibo bari muri entité administrative kuva hasi kugera mu rwego rwo hejuru nta na rimwe abangaba bigeraga bashira umucakara aje mu rwego rw'abagaragu ntibibaho jamais ce n'était jamais été le cas ntago byigeze bibaho bigeze rero
hano muri mirongo itanu n'icyenda havutse ikibazo gikomeye nyuma yaho umwami ubwe ategetse yuko bagabana ubutegetsi n'abahutu. Twumvikane neza ko ikibazo cyari gihari kwari ugufata rwa rubanda rwo hasi bari abacakara bakoraga imirimo igayitse, bari abashenzi, bari abajinga, bari fucking job doers. Kugira ngo ufate umuntu wari umugaragu, public servant, wari umwami, wari umwamikazi, yari umurangira prince and the princess, kugira ngo bicarane ku ntebe n'umucakara, byari ibintu bidashoboka. Umwami Kigeri yari we n'abazungu bari bamaze gusuzuguza abantu b'ibwami na administration y'ubwami. Icyo kintu kirazira kiranaziririza, ni nayo mpamvu banditse igitabo bise mise au point cyagaragazaga ko nta kintu na kimwe abatutsi bapfana n'abahutu, kuko abatutsi bavukiye gutegeka, bavukiye kuyobora, abahutu bavukiye gukorera abatutsi bakaba no musibirenge byabo. Nta na hamwe rero mushobora gutuma tugabana ibintu byacu n'abahutu bahoze ari abagaragu bacu. Icyo ntigishoboka, kirazira kikanaziririza. Byatumye aba bantu bari bafite amashuri, bafite polisi, bafite igisirikare, bafite ubutegetsi, byashobokaga yuko aba bantu mwibuke ko imyaka 500 nta muntu wize, nta muntu urimo ushobora kuyobora, nta muntu wakandagiye igisirikare, nta muntu ufite amashuri. Noneho umuzungu arangije kubona karengane kabo, arimo arategeka ubutegetsi yuko babashyira mu butegetsi. Aho niho hantu ikibazo cyavuye, niko gutangira kuvuga bati niba ari umwami uzanye kino gitekerezo, hakaba hari n'abazungu bakizanye, twebwe abari mu ngoma Kalinga ntabwo kino gitekerezo tukemeye, byanga bikunda natwe turategurira imyigaragambyo ikomeye ako kanya, imvururu zikomere ako kanya. Nibiba na ngombwa abantu batanze ibyemezo natwe ubwacu nk'ibwami, iki kintu kiragayitse, tugabana dute n'izi ngegera. Aho niho imyuvumbagatanyo yatangiye, abasushefu n'abashefu ubwabo bisubiranamo, batangira kwicana ubwabo, ndetse n'abahutu bari batangiye kujya mu mashuri no kumenya gusoma no kwandika, nabo ubwabo bagombaga gupfa kubera yuko aribo bari batangiye gushyira imitwe hejuru, batangira kugandura runo rubanda rwo hasi bari bakira abacakara. Rero ntabwo washoboraga ako kanya gufata umucakara ngo umwicaze ku ntebe y'ibwami, umugire umuyobozi, umuhe amasambu, umuhe ubutaka, umuhe ibikingi. Ibyo byarakaje abari abakozi b'ibwami, bituma bategura genocide ubwabo y'abatutsi, abari bashyigikiye gahunda y'umwami yo kugabana ubutegetsi, ndetse iyo gahunda ikaba yari irimo n'abazungu bari bayishyigikiye. Aho rero barabise imisozi yose, baratwika, barasenya, barakora buri kimwe cyose, kugeza ubwo abazungu babonye ibi byaha bashyiraho urukiko rukomeye twagereranya n'uru nguru rwa ICTR Arusha, bashyiraho abajije, abawisiye barwo, abacamanza barwo. Abenshi muri abo bacamanza bari abazungu, abenshi abandi bari abatutsi nibo bicaye muri izo manza. Batangira gucira imanza baba shefu n'abasushefu abatangije ubwicanyi.
nkuko musanzwe mubizi rero ntabwo ushobora gutegura ikintu cya genocide utari umuyobozi kuko bigusaba mobilisation bigusaba ingufu bigusaba igipolisi bigusaba igisirikare nkuko muzi neza yuko genocide yakorewe abatutsi yakozwe n'abahoze abategetsi bo kwa Habyarimana ikorwa ninera hamwe zikomeye zahoze ziri mutetsi bwo kwa Habyarimana izari ziri muri MLND izari ziri muri PSD izari ziri muri MDR power ndetse nizari muri CDR ikintu bise power byerekana yuko udashobora gukora ikintu nk'iki cy'icya genocide udafite ingufu uvanye mu buyobozi icyo ngicyo cyumvikana n'ushobora gukora genocide n'iyi ngi yakorewe abahutu turega FPR inkotanye ntabwo ushobora kubihakana kuko kuva muri 1993, 1994, 1994 ubwo butetsi ubwo bwicanye bwagiye mu gihugu aho ngo bumva bwakibeho bari mu buyobozi ibyo byumva ngo byagisenye na Ruhengeri gutera itabi byari mu buyobozi ibyo kwambuka kajya gusenya muri Kongo byari gisirikare cyabo gifite ubuyobozi kugaruka muri ibingibi by'abacengezi byari mu buyobozi nta gushobora gukora gutegura genocide udafite ubuyobozi iyo genocide yo mu 1959 yahamye abari mu buyobozi bicyo giye mu 1959 kuko nibo bari bafite igipolisi n'igisirikare ni nabo bari bafite ubutegetsi ndagira ngo mbanze mbaze uyu muntu ukomeza kuzana ibintu byo mu 1959 nadusobanurire ni gute abantu bari abacakara bakoraga mu mafamu baragiraga inka bahingaga birwaga bahetse abami bakora n'imirimo mibi cyane banakubitwa ishiku uburetwa ikiboko buri kimwe cyose bicwa bakorerwa buri kimwe cyose nimumbwire ukuntu abo bantu batari bafite ubutegetsi bashije gukora genocide yo mu 1959 bari bafite ubuhe buyobozi ndetse ese ubwo buyobozi bwari organized gute ni gute bashoboraga guhura bakoruganiza kino kintu kandi bari abacakara badashobora no guhinguka ku murenge n'akagari kuko bacagara n'abantu babinyuma iyo ngiyo badashobora kugaragara aho abantu bari ni mudusobanurire uyo genocide muvuga bayiteguye bate atari bo bari mu buyobozi genocide yo kwa Habyarimana muri 1994 mu gihe cy'icwa ry'abatutsi nago dusobora kuyihakana kubera ko redi ubutezi bwo kwa Habyarimana bamwe nubwo batabikoze ariko hari bamwe bari mu buyobozi batanze ingufu bayoboye abantu bagiye ku mabariyeri binaze mu ntaramwe batemaguye abantu batanze ubuyobozi ibyo ntabwo bushobora kubihakana kimwe na genocide yakozwe n'abatutsi muri kino gihe bitwa inkotanyi ntabwo bushobora kubihakana kuko ni mwe mwari mu buyobozi ibi bintu rero ibyo mushaka kugira ngo mujye mugaragaza hari urukiko muri 1959 rwashyizweho n'abazungu rucira imanza interahamwe z'iki gihe zo ku bwami izakoze rino tsembatsemba ryo mu 1959 bikanabaviramo n'abantu kubona bibaye gutyo bagahita basubira mu gihugu abo ngabo nibo bahunze ni nabo bongeye kugaruka mu 1994 bafite imbunda ni nabo bakoze genocide y'ingi tubona yo kuva muri 1994 kugeza n'isaha y'uno munsi 2022 niyo marasa kimeneka afitanye isano n'ubu bwicanyi bwo muri 1959 biri linked abakoze ubwo bwicanyi mu 1959 nibo bamwe nibo bangaba ni bamwe ntibahinduka ideoloji zabo ni izi ngizi kudashaka kugabana ubutegetsi n'abahoze abacakara babo ni ibi ngibi biri mu gisirikare cyabo n'ubu ngo amashuri ni ayabo polisi ni iyabo igisirikare ni icyabo ubutegetsi bwose ni ubwabo nta na kimwe cyabaye mu 1959 atari iki ngiki tubona kwa mukotanyi ntabwo rero ibi bintu by'abaheza nguni ni ngombwa yuko n'abana bazakura bazamenya amateka muri 1959 abangaba bahoze ari abarinari bahoze ari bo bafite ubutegetsi bahoze ari bo bashefu n'amasushefu nibo bakoze genocide yo mu 1959 nibo batwikiye abatutsi icyo ngicyo tucyumvikaneho niyo byaba ari ibintu byo gusobanura ntushobora kumbwira ukuntu aba bantu bari abacakara badafite ubuyobozi badafite administration bashoboye ko ese ko aba bantu urukiko rwari international rumeze nka ICTR rufite manda yo kubacira ibyaha aba bajije bari abazungu n'aba bajije bandi bari abatutsi kuki bafasha aba batutsi mu gihugu cyose bakabacira imanza barimo babenze injya bangaba ibi byaha bikanabahama bamwe bakanatoroka abandi bagafungwa kugeza igihe bafunguriwe nimumbwire abantu urukiko rwarusha kubera ko ubutegetsi bwari kwa Habyarimana
bwafashwe ibyaha bya genocide byateguwe kuva muri 1994 byagomba gufata ubutegetsi bwo kwa Habyarimana kuko nta kuntu babikwepa kuko nibo bari mu buyobozi n'ubu ngo bwa muri 1959 bwateguwe n'abatutsi nta kuntu babikwepa kuko nibo bari mu buyobozi cyo cyumvikana n'ubu ngo bwa muri 1994 kugeza 2022 ntabwo ino genocide ngo tanyiza ikwepa kuko nizo ziri mu buyobozi buri gihe cyose nagushaka gutegura genocide ngo ishire mu bikorwa utari wowe utari mu buyobozi mwebwe rimwe mu planning no magorwa y'ibi bibazo byose tugenda tugira ndagira ngo wa undi wo mu 1959 nawe afata umwanya adusobanurira ukuntu bano bahutu babacakara ukuntu bateguye genocide kandi batari mu buyobozi nimudusobanurire